ubushyuhe n'ibyishimo muri stade z'igihugu twese ko tungana dushyigikiye kipe yacu Amavubi dore abafana ngo barogeza bigatinda kakahava ni byiza kubona uko bakunda bahoze ikipe yabo ku mutima wo tinda we batinde yunganiye abantu benshi bumvaga ari ibintu bidashoboka ariko kuri jyewe n'ibintu nari niteze ko bizaba niko nabivuga ariko kubera ko nabitekerezaga none byaranabaye nishimishije cyane yari byinshi ntabwo sigigenye n'ahubwo hari nabishimiye kundusha kurusha ari nagiye watsinze kiriya gitego umva none ubu ngaruse kuri jyewe ko nanjye byanshimishije cyane sinzi ukuntu nabisobanura byari birenze kese wenda wambona icyo gihe sinzi ko icyambere n'ubwa mbere tugiye hariya itunisi icyakabiri nuko iriya kipe yari iri iwabo ariko ku bwanjye nkumva ko n'ubwa mbere ubwo n'ubwo ari ubwa mbere tugiye itunisi ariko biragaragara ko abongo bacu bitwaye neza habayeho gusa udukosa duke two kutamenyera amarushanwa nk'igitego cya mbere ku bwanjye iyaba ari abantu bakurikira umukino ntabwo kiriya gitego cyaba cyagiyemo ariko ni akamenyero gake ariko ndakeka ko ni ikipe itanga icyizere ku banyarwanda oya ntabwo ngaye iyi kipe yacu vraiment yagerageza gukora ibishoboka byose ibyo abantu batekerezaga bavuga ko iyo kipe kubera ko ikinira iwabo ishobora kudutsinda ibitego byinshi njyewe mbonye bariya abahungu bari bari muri Tunisia n'abashimiye umukino bakinnye ndabona biriya bizatuma na match zitaha dushobora kuzikina neza ku giti cyanjye ndabona Amavubi yitwaye neza ariko habaye nk'amakosa menshi yagiye aba bakaba banatakaje n'imipira myinshi bagombaga gukomeza bahana iyo babasha gukonstruiza bagakora bakubaka no kugira ngo bagere imbere y'izamu bataga imipira myinshi ku buryo batabashije gukonstruiza ngo bagere ku izamu urabona uriya muzamu wo muri Tunisia imipira yafashe bamutera n'irenga ine ngira ngo ikipe yacu yakinnye neza cyane twayirebye dusanga iyo ifite antrenoma ihagije kondisiyo fizike zose zirashobotse kandi yakinnye ishobora gutsinda n'igitego hariya ubundi iragerageza ku buryo bwose kuba dutsinda ibitego bibiri kimwe ku kipe iri iwabo njye nabona dufite amahirwe yo kurenga kiriya gice gusobanura urya munsi biravunye kuko ni umunsi warimo emosiyo cyane burya emosiyo burya ntabwo zikunda gusobanurwa ariko mu magambo make avuga ko hari ibyishimo birenze kuko twaravuze ngo natwe u Rwanda umupira wo mu Rwanda nibura abantu bazavuga ngo dore cya gihugu nacyo kirahari kandi ntabwo cyahaje cyasezereye agahugu gatoya cyasezereye igihangange kimaze gutwara iki gikombe cya kane inshuro enye cyasezereye gana ibyo byishimo rero wari warakurikiye wese yumvaga yishima ntabwo ari nk'uko twajyaga gusezera Tanzania cyangwa Mauritania cyangwa Malawi cyangwa Zimbabwe kuba twarasezereye gana buri muntu wese wageraga kukumva urandishije uti mbega ibi nibyo ibyo byishimo ari singiye gusa ni ku banyarwanda bose bari barakurikiranye umupira kuva mbere